Ibihe byiza kuri umuntu ko subscribe kuri Kasuku Media TV uno wa mungu abanyarwanda Jesu Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo mwarabonye ko ku munsi wejo uwitwa Simo Pierre Gahamanyi umugabo wiyita gutyo ku rubuga rwa Facebook ariko twanaje kumuvumbura ndaza kuza kumubabwira mu nkuru mu hagati uyu mugabo yari yanyanditse w'inkuru mparabitsi ndetse agaragaza uburyo ngo jyewe ntashobora kuba nahangana nawe ndetse n'abandi nkawe bafite imyumvire nkawe ariko aho bigeze urugamba amaze kurutsinda si ibyo nitaka si nibyo wenda nivuga imyato ariko niko bimeze burya kugira ngo aba bantu ba genocideri b'ibipinga bahawe izina rya banga mwabo bicare bagutekereze bakwandikeho inkuru ya page 6 mosheri ntago biba byoroshye si nibintu byoroshye kuko bano bantu uburyo bandikamo ntuzatekereze kuzabona banditse ibintu byiza habe namba umutima wabo kubera ko ukirimo ya maraso bamenye batari basabira imbabazi ngo banakorerwe deliverance nta na rimwe bazigera bandika ikintu kiza ku muntu nta na rimwe bazigera bifuriza ikintu kiza ku muntu bahora bumva u Rwanda n'abanyarwanda bahora bababaye nkuko bahoze bababaza kuva na kera ariko ubu ngubu umutekano abanyarwanda bafite ubumwe ndetse nibyiza u Rwanda rumaze kugeraho byonyine ubwabyo birabarya bihora nyine bibarya ku bwabo iyo rero uzamutse ugafata initiative yo kuvuga ngo njyewe ngiye kuza kubahwitura ndetse no kubakebura bamwe na bamwe bashobora kuba bana kumva umuntu akababwira ati nyamuneka mwoka byaramwe u Rwanda ni nyabagendwa mugire musaba imbabazi cyangwa se mugire mutahuke mwongere mukorera igihugu cyababyaye bahita babona kubaye umwanzi ubwo rero icyo gihe bamwe bashobora guhita bakwandika article ati uyu nguyu agiye gupfa uyu nguyu tumuhaye iminsi yiniyi nuko uvuga ngo bahora bagutega iminsi aho ngaho rero niyo level ngiye ngezeho nge yabuze ibyo nyandikaho wenda avuga uburyo ndurwana avuga uburyo njibushye avuga urumva kubyibuha nta n'icyozo byari byabamo kuba wenda wabo umwana nabyo nta rindi kosa ririmo urumva iyo umuntu atangiye kujya kwibutsa abantu kuri umwana cyangwa se kunabyibushye aba yabuze ibyo avuga aba arimo aranjwa icyo gihe none se niruta bibona no muri screen urabibona ko byibushye ubwo rero ibyo nibyo umufaransa yise totoloji yigiye kubijyamo nk'ibyo ngibyo reka wenda ndeke gutinda mu mayira uyu rero Simo Pierre Gahamanyi baje kutubwira ko ari Padiri na Imana Thomas uza yimaskinze yishyize murindi zina ry'undi muntu kugira ngo wende najya gutera na comment ku bintu aba yanditse aze muri andi mazina ni ukuvuga ngo bino bipinga nta bantu benshi bakibyumva abantu bose bamaze kumenya ukuri so rero kugira ngo babone umubare w'abantu ngo benshi bakomantinzi wabo nibo bonyine bongera bakagaruka urugendo urebe wenda uburyo biba bimeze nagira ngo wenda mpumura abantu bano bantu imyandikire yabo uburyo wenda ashobora kugenda akajya gushishimura page y'imirongo page 6 yaza no muri comment agashishimura igice cya page mu myandikire ye cyangwa se mu mvugo ze nyinshi ugenda uramuvumburiramo kuko arongera akagaruka n'ubundi agongera kandi akisubiza wenyine ibaza umuntu wandika ibintu akaza kugaruka muri comment ngo kugira ngo agaragaze ko ari abantu bamwumva cyangwa se wenda bashobora kuba bamushyigikiye nta muntu bashyigikiye nibo n'imiryango yabo bakomokamo nta wundi muntu urumva ikintu bita umuntu wese wamenye amaraso akaba atarabisabira imbabazi cyangwa se wenda anakorererwe deliverance mu rusengero amaraso y'umuntu ni mabi buriya ahora kuriho nyine iteka ryose niyo mpamvu umuntu atandukanye n'igisimba niyo mpamvu umuntu atandukanye n'itungo niyo mpamvu umuntu yitwa umuntu nyine iyo rero ugifite amaraso y'abantu wishe cyangwa se wakomerekeje bihora bikuri inyuma nyine ahora kugendamo buri munsi bura niyo baryamye barabirota bakomeza kubirota abantu bahemukiye icyo gihe rero nta na rimwe azigera atekereza kimuntu abagitekereza nk'inyamaswa ubu ngubu uwitwa Padiri Thomas Nahimana
amakuru angeraho neza yizewe neza nuko atakiyoborwa n'umutima nama. Padiri Thomas Nahimana ndongera mbisubiremo ko ntagakiyoborwa n'umutima nama. Ntagakiyoborwa n'umutima nama wa kimuntu ushobora kuba wamugira inama runaka ahubwo asigaye ayoborwa n'ikintu bita instinct. Instinct ni umutima nama w'inkoko. Ushobora kubwira inkoko ati jya gutora hariya, nuva gutora hariya, ujye gutera hariya, unaryame. Nta bindi bitekerezo ishobora kuba yagira wenda ngo ifite project runaka rikarika. Witwa Padiri Thomas Nahimana rero niyo ujya kubona akabona arabyutse mu gitondo yanditse ibi, ni nka yankoko yagiye gutora iragarutse iratahutse. Ayoborwa n'umutima nama umeze nk'uw'inkoko bita instinct. Nibe ni nk'uko wendera natera da, uyu se wakora iki? Nabonye avuga ngo nindamuka nje ngo nkamuvugaho ngo ndabamwamamaje. Ndabamwamamaje. Ndabanguhwituye ngo ndabankwamamaje. Ndimo ndaguhwitura. Giruka rukiba umuntu. Ugarukiba umuntu utahe mu gihugu cyakubyaye usaba imbabazi abanyarwanda muri rusange. Bakubabarire usubire mu buzima busanzwe. Nabandi bose baratahutse kandi bameze neza. Ibyo rero mugenda mukajya kwigira iryo ngiyo ngo nzaye ngo ngenza akomeza guhangana ngo nzakomeza guhangana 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 se kuziyembara kubwenge buhese eh gicucu gusa ariko umuntu aba umuntu w'umugabo wita bani ngo nabana nta bwenge ugira mu buzima bwawe nta bwenge namba eh ibaze kugeza aho bamara kutanga na raporo yo kwa muganga wawe ko utakigira umutima nama. Ibaze muganga wenyine akavuga ati runaka we umutima nama waragurutse bitewe n'ibyaha yakoze. Kugeza n'ubu ngubu ukaba wumva gusa icyo cyaha cyasubira. Cyasubira. Sha mujye mutekereza nk'abantu nubwo wenda wavuga uti reka noneho ibi byaha byose nakoze nsubire mu Rwanda ndebe ko nabibabarirwa wenda bagaca inkoni zamba. Abandi se ntibatahutse ntibababariwe sha eh urahura no ikiza no ikiza ikibi bintu bageraho ngo bakanasubiranamo we na cya kigore ngo bita ngo mukankiko kimeze nk'igihunyira nagiye kubona mbona batangiye gusubiranamo batangiye gushondana noneho bagiye kuvugisha ukuri nibindi byose tuzagenda tubimenye none twari kuzamenya ngo Simon Pierre igahamanye ninde eh ariko ubwo twatangiye kugenda tubamenya mugenda musubiranamo ukuri kuzagenda kujya hanze ngenda nababwira ati nge munyitondere nge munyitondere nagasa muzurika muzuri zuri gasura ntikari ibi mbabwira niko kuri ubwo ni ugenda ukongera kujya kwandika ngenda garuka muri video ngo kubite muri video ngo hwiture gucyamure toka kure